Sha, nubwo binteye ubwoba kubikubwira, ariko Se ko ufite ubwoba? Ufite ubwoba? Oya, nta bwoba. Urikeka iki se? Nyine nari ngiye kujya ku mugezi. Maze ubigenza ute? Nyine sha, urabizi uri inshuti yanjye. Ndabizi. Ariko reka ngusabe ikintu mbere yo kubikubwira. Ariko rero, ese ubundi abana bari aho? Sawa. Nari ndi kubaza barumuna bawe ukuntu bamerewe, babandi nyine twigana. Ufite icyo unkinze, ufite icyo uri kuvuga. Oya pe, nta kindi, ariko urabizi uri inshuti yanjye kandi magara, subiza uko ngukunda. Ndabizi. Ariko hari umugabo, hari umupapa nyine w'inshuti yanjye. Ruki? Nyine ni umupapa w'inshuti yanjye. Umupapa? Eh, Wambaye. Sha, ariko mbabarire pe, ibintu uri kukubwira ubishyire mu nda, ubimire, umbabarire ntibizasohoke muri, sibyo? Ni inshuti yanjye nyine, ni umupapa ariko arakuze. Ntabwo nzabivuga, bimbwira. Reka mbikubwire nyine, yambwiye ngo uyu munsi duhurire i Kageyo. Hehe? I Kageyo, ajya kungurira burushete. Si wa musaza ubushize nasanze muhagarara? Oya pe, oya. Sha, ngo basi twicare nkubwire. Wambwira. Kandi urabizi yuko ntakubeshya nyine. Gahunda twari twahanye ni y'uyu munsi, none ashaka ngo musange Ikageyo mu kabari. Ariko buriya uzi yuko buno abagabo basigaye bashuka abana kugira ngo basambane? Kuki? Ni akazi kawe. Iki ngera nanga ibintu nk'ibi ngibi, umuntu akakigisha inama, akibwira ibintu ashaka kwikorera, hanyanyanyanyanya agushuka se, nshuka ibi. Atagushuka se, uwo musaza utangana na papa wawe yamubyara? Uri utasubira kureba. Sinamubonye. Umva nkubwire di, ubwo ni ishyari nyine gafite karanga, sibona yajya akagisha inama akakumva akagaceceka. Ni za mashuti. Bizakubaho, uzarira. Ni za mashuti, n'abashuti se n'abaki. Uzarira. Zagira ne? Uzarira. Umva rero nkubwire, niba ari icyo nari nguhamagara kuba ari kumbwira, mvira aho ngaho, agenda. Ntabwo ngiye. Bicara ubimbwire neza. Niba utatumvishije wamaze. Yego. Nyine ngiye kumureba nabi. Nyine umva mubwire. Ah, ariko mwakaga kubwira Nyine inshuti urajyayo. yawe. Sinkubuza, umupfumu uhana avayo ni umuhanda ajyayo. Mva nkubwire, waba uzi yuko ujyayo abapapa bashuka abana, bakabashukisha utuntu, bakabashyira mu ngeso z'ubusambanyi? Ntabwo ubizi, kandi byazakugiraho ingaruka. Yewe, twarabamenye ati ngo iki, baramaze. Ejo uzarira baguteye inda cyangwa baguteye indwara. Baramaze, mbese ukora ni ikigo gito. Ejo uzarira bamaze kwandura virusi itera sida, ni akazi kawe. Yesu, mbese urarebye usanga njyewe Gatasi ndi ikimara, baranshuka bantera inda. Oh! Ibyo byose wigira, nibamara kugushuka bakuguriye inyama zabo mu kabari ikagera, uzazishyura byanga bikunda. Wabyemera ndajya kuzirya. Uzabyishyura. Ari kurinda yakujyana se, uri umukobwa we. Cyangwa nawe tuganira aha ngaha, ariko ubundi uri mu bikesha, ndakwanga, ureke nubwo uri inshuti yanjye amafuti. Byinshi bya mafuti uri kugira ngo soni. Erega nkwanga. Reba imyaka ufite, imyaka cumi Nakoze. n'itanu. Birambabaje, usubire Nturi umva nkubwire, kandi ikintu nkubwire. Ndabibwira ababyeyi bawe niba ari Nyenyenyenyenyenyesha. Ndabivuga. Umva, garuka nkubwire. Sha, umva nkubwire, tuzi ko inshuti yanjye, ariko ibintu tuganiriye ntabwo mbikora, ariko mbabarire ubiceceke, sibyo? Sibyo, ntabwo mbikora pe, na biriya bimvuyemo. Ariko ntabwo wigeze wumva cyagiye umugoroba w'ababyeyi ibintu bavuze? Ibiki? Yewe, ndabivuga kugira ngo nkumire isambana ry'abana. Nyanyasha, nyanyasha, ndakubwira mpane imbere tura aho ngaho wasamye, ube uri mu matiko yayi nara yakwicaraho njyewe uranambona, taha jya, sinshaka no kukubona. Ariko ndanakurenganya, nawe warezwe nabi n'amakimbirane y'ababyeyi bawe yapanduye ashyuhoje. Ubundi wagira ababyeyi bagurisha n'amafu yose barafashe, mukabaho muriho nabi, mukazapfa. Ubwenge, ariko ngenda nabibwira ababyeyi. Ayiwe! Nkanigendera. Ko inshuti mbi ni iriya pe! Buriya rero ni ishyari, kuko namubwiye ngo tujyane kurya ziriya burushete pe, nta kindi kintu kimubabaje. Ariko buriya babona gahise kanajyaho, ndakazi babona kajya kwitambukira, akagahita kigira akakagura ziriya burushete. Ariko uko yabikora kose, ngiye kujya kumureba. Ngwiki? Ariko uriya mugabo yambujije.